kandi nkwifurize kumererwa neza. Niba uri mushyashya kuri iyi channel nguhaye ikaze, kandi niba utarakanda subscribe ukandeho ukanze no kunzogera notification ni munsi ya video ubonaho ukanda subscribe. Hanyuma rero tukabana mu bijyanye no guteka. Uyu munsi tugiye guteka amata y'ifu. Tugiye gukora amata y'ifu. Ni ibintu byoroshye cyane, gusa bitwara umwanya, bisaba yuko uba ufite umwanya uhagije wo kubikurikirana. Rero nta kidasanzwe no gufata amata ukashyira mu isafuriya bisanzwe. Aya mata rero dusutsemo ni amata angana nka litiro n'igice. Noneho niyo tugiye gukoresha kugira ngo dukore aya mata y'ifu. Ya mata muzi bisanzwe abantu banywa mu cyayi, niyo tugiye gukora. Hanyuma ikintu cy'ingenzi mu gukora iyi fu y'amata rero, ugenda ufata akamamiyo noneho ukagenda uyavanga gake gake. Ntago uyapfundikira ngo abire bimwe bisanzwe, ugenda uyavanga ukarindira nk'iminota nk'ibiri, ukongera ukavanga kugira ngo kwa kundi amata naruzi iyo ubijije amata hari ukuntu asa nk'afashemo munsi. Ntabwo rero uyahereza uwo mwanya wo gufata, ukomeza ugenda uvanga, noneho amata akagenda noneho ashyuha gake gake. Ya mata rero uko agenda abira, ukomeza ugenda uvanga gake gake, ukongera ukarindiraho nk'akanya gatoya. Kwa kundi aba ari kugenda azamuka asa nkaho ashaka kumeneka, noneho ukongera ukavanga gutyo gutyo, ugakomeza nyine iyo process. Uko atangira kuzamuka rero ukavanga mu by'ukuri ni ibingibi ugakomeza ugacanira nyine ugenda uvanga, wirinda yuko yafatamo munsi. Muri kubona ko nyuma y'igihe rero aya mata yagiye agenda akama. Mu by'ukuri uba usanga uko ugenda uvanga, uko urindira, uragenda ukarindira yuko akantu kameze nk'agakoko kazamuka, ugatongera ukavanga, ugakomeza gutyo gutyo, noneho amata akagenda asa nk'akama. Urabona ko rero arasa neza. Turaza gukoramo amata biryohe cyane. Ngubu turakomeza tuvange gutya kugeza ubwo noneho tugeze kuri hahandi aba yamaze gufata, hatakirimo amazi na makeya. None ko rero ya mata yamaze gukama neza, dusigaranye uru ruvange. Ubu ngubu noneho umuriro twawuzimya, noneho tukabanza tugashyira uru ruvange ahantu noneho dushobora kuza kwanika ano mata. Turashyira nyuma yo kumara kubona rero yuko byafashe gutya, turashyira ku plateau. No gushyira ku kindi kintu waba ufite. Uramutse ufite ka kantu k'agapapuro bakoresha mu bijyanye no guteka, nka zimwe bakoresha mu bintu bijyanye na baking, ushobora kukabanzaho kugira ngo bitaza gufataho, ariko ko tutagafite nta kibazo, turashyiraho hano ntacyo tutwaye. Noneho ukagenda bitandukanye kugira ngo bigufashe kugira ngo bize kuma vuba. Hanyuma ndagenda nshishamo ifoke gutya kugira ngo bise nkaho bihana umwanya nyine mu gihe biri bube byanitse.
bireke kuba ari nk'ikintu kimwe gifatanye. Ibingibi icyo bimfasha nuko nimbishyira ku kazuba biri buze kuba nyine kubyomora, bizaza kunyorohera kuza kubyomora kuri no plateau. Hanyuma rero ubu tugiye kujyana ku zuba turindire kugeza ubwo byumye. Nyuma y'akanya gato rero twashyize ku zuba, urabona yuko byatangiye gusa nk'ibyuma, noneho ugenda usa nkaho ubyomora kugira ngo bitaza gufata ku plateau cyane, ukagenda wegura nyine kugira ngo usubize ku zuba n'urundi ruhande rugende rwuma. Ya mata yacu twatangiye kuyakora ari nka saa 6 gutyo z'amanywa. Ubu ngubu ni nijoro pe, nibwo twavuga yuko ya mata yacu yamaze kuma neza bihagije. Murona yuko bimeze neza, nta kibazo rwose. Ubu ngubu noneho tugiye gukurikizaho igihe noneho cyo kuva twakuramo n'ibi biheri burundu, hakavamo amata meza ushobora gukoresha mu rugo bisanzwe, ukaba wayanywa mu cyayi. Rero turayashyira muri blender bisanzwe. Nitumara kuyashyira muri blender turongeramo n'undi n'ikiyiko kimwe kinini, ikiyiko kinini turongeramo ikiyiko kimwe kinini cy'isukari, turashyiramo na cya kiyiko cy'isukari. Kugira ngo murabibona ko nyuma yuko ducishije ya mata muri blender ameze neza cyane. Ni amata y'ifu rwose wanywa mu cyayi ugasanga bimeze neza cyane. Kandi mwabonye yuko kuyakora bitwara umwanya ariko ntabwo bikomeye. Icyo bisaba gusa nuko ufite umwanya uhagije. Ikindi nababwira kuri aya mata nuko mu kuyakora ngiye nakoresheje amata asanzwe y'inka. Aya ngaya abantu nyine baba bakamye nka mu gitondo barangiza bakayagemura. Rero biba byiza iyo uramutse ugiye gukoresha nkano mata yo mu ruganda ugakoresha low fat, amwe aba atarimo ibintu by'ibinure, kubera yuko aya ngaya ubusanga asa nkaho iyo ukoze icyayi ubona hasa nkaho hariho akantu kameze nk'utuvuta kwa kundi iyo n'ubundi wakoresheje nk'amata. Murabizi iyo wakoresheje ano mata asanzwe y'inka hari ukuntu uteka icyayi ukabona haje akantu kameze nk'utuvuta hejuru. Bidashaka rero ko utwo tuvuta tuzaho, icyo ukora ni ukugura amata ano atarimo ibintu bya fat, hanyuma ukaba ariyo wakoresha mu gukora aya mata, hanyuma ukabona amata meza. Rero ifu nziza y'amata wazajya unywa mu cyayi cyangwa ukayikoresha no mu bundi buryo, hari n'abateka mu gikoma, byose byashoboka. Ndabashimiye cyane rero kuba mwakurikiranye uko twatunganyije aya mata. Mwabonye ko biroroshye cyane, gusa ni ukubikora ufite umwanya wiriwe nko mu rugo kandi hariho nk'akazuba. Ubwo iyo izuba ritavuye urihangana ukongera ukanika n'undi munsi kugeza ubwo ya mata yawe yumutse neza bihagije, ukabona kuyasya hanyuma ugakoramo amata yo kunywa. Ndabashimiye cyane rero, bye bye.